bwa mbere reka nguhe ikaze mu nkuru n'ibiganiro tugenda tukugezaho kuri Channel Shadow 250 TV. Nkushimire wowe ukanze kuri iyi nkuru. Hashize igihe gitoya cyane nkugejejeho inkuru y'umusore, n'umusore witwa Fisto. Atuye mu kagari ka Nyarurama, umurenge wa Kagarama, mu karere ka Kicukiro. N'umusore w'imyaka 31 washenguye imitima y'abanyarwanda ubwo bamusangaga muri salo y'ahantu yakoreraga. Yacuruzaga mitiyu bisanzwe, noneho acururiza imbere ya salo ahantu bogosha. Arangije asangwa mu nzitiramibu yagize gutya yiyahuye. Kuri ubu ngubu hari ubutumwa bubabaje twavumbuye yasize. Ni ubutumwa rwose bushenguye imitima y'abantu bose babubonye, haba iwabo ebana. Ni ibintu byabaje abantu benshi cyane. Ndagira ngo mbere y'uko dukomeza, ndagira ngo mbanze nkumvishe ayo majwi y'abaturage batuye ahantu uyu musore atuye, batubwire ukuntu bamubonaga mbere yo kwiyahura cyangwa se no kwiyahura. Mbese tubanze twumve ibitekerezo byabo, hanyuma ndagaruka nkubwira noneho cyangwa se nkugezaho ubwo butumwa yasize bwashenguye imitima y'abanyarwanda cyangwa se abantu bose bazi Fisto muri rusange. Ndagira ngo rero utege amatwi abaturage bimwe mu bintu batanga ngaza, hanyuma ndagaruka nkubwira nibihe bintu cyangwa se nubuhe butumwa uyu musore bubaje cyane. Bigaragara ko rwose mu butumwa yagaragaje ko yahuye n'agahinda gakomeye cyane, haba guterwa n'umuryango. Harandi makuru nuko hari umukobwa yari yarateye inda ariko ntabwo bari babanye neza iwabo. Ndagira ngo banza wumve ayo majwi y'abaturage bo ahantu atuye, ubundi ndagaruka nkugezaho ubwo butumwa yasize babaje cyane. Yarasanzwe akorera hariya ku ibaraza acuruza amayinite, afite urufunguzo, wogosha nawe arufite, n'umuhungu wanjye nawe arufite, wararagamo kuko bose nta wararagamo, wararagamo n'umuhungu wanjye. Ubwo rero yaje kuryama nko mu masaha 3:30 ntibwaze ubundi asanga bose batashye bakinze kuko bafite imfunguzo, bafite urwe agafungura agataha akaryama. Ariko nta seririmo n'ingufuri bakingisha, iyo yagezemo akingisha iyi nyuma yikuraho agakingira imbere n'ingufuri. Ahageze arasanga imbere harafunze n'ingufuri, arakomanga abura umukingurira. Yagarutse mu rugo arambwira ati nakomanze nabuze umuntu nkingurira, harimo umuntu mo imbere. Ndavuga ngo ino dusubiraneyo. Mpageze nasanze hari abadamu bicaye hariya bakunda kuba bahari ku mugoroba n'injoro bahicaye, hari hakiri abantu bataragenda. Ndakomanga biranga, bamwe bagakeka ati wenda ni umusore wenda yiryamaniyemo n'indaya, abandi bagakeka wenda n'umuntu wacurishije urufunguzo ushaka kukwiba. Kuko nayimpamagaye umuhungu ukoreramo arambwira ati njye natashye kandi nasize nkinze n'ingufuri. Ndabwiye ingufuri ntayiriho ikingiyemo imbere. Ubwo nta kindi nkaketse, naketse ko ibintu bibiri, ndaba nimba atari umujura wacurishije akaba agira ngo aze gusohokamo neza yatwaye imashini, wenda ni Fisto urajemo indaya. Twese abantu twari turabona uko twaketse. Ikintu nakoze navuze rero kugira ngo mbimenye neza, ndabimenya mu gitondo ntira ingufuri nshyiraho inyuma. Kuko twahamagaye agatelefone ntayifate, duhamagaye umugore we, umugore we aravuga ngo ntaheruka mu rugo ngo amaze iminsi nimba ari ibiri nimba ari itatu atagera mu rugo. Twese twahigeze ko ari indaya wenda araranyemo. Ndataha mu gitondo ndazinduka ndongera ndaza nkuraho ingufuri ndakomanga wapi. Turajegeza urugi reka da. Abantu bose bari baraha barajegeza bati dukureho ibati turebemo imbere. Hege wenda uyu muntu byaba atari amahoro, ndabwo ntabwo twakoraho ibati nyirinzu. Ntamubwiye ikibazo ko kimeze cyangwa n'abayobozi. Mpamagara umukuru w'umudugudu, mpamagara umutekano ndabibabwira. Umukuru w'umudugudu arambwira ati njye ntabwo mpari, reka nkohereze ushinzwe umutekano. Ndangije mpamagara nyirinzu, ni uyu musaza utuyemo hano. Nsanga yagiye gusenga telefone ntiyacamo.
kubw'amahirwe mbona abana be baraje bose barabahungu batatu uyu musaza baje mbabwiye ikibazo uko kimeze nabo bafite nomero y'uwo muhungu banamuhamagara bumva ntirigucamo bateka tugerageze urugi turukure ni rwanga turakuraho ibati begura urugi hejuru bamaze kurwegura tubona ruregutse ducishamo akaboko dufungura verari iri ku rundi rwa kabiri kuko ubona ziriya nzugi ari ebyiri turakurura bihita biza inyuma y'uko harimo ingufuri imbere sinzi uwazanye agasiyamito agacishamo barakeba ingufuri yarimo imbere bayikeberamo imbere twinjiye muri dusanga umuntu yimanitse muri supanete mu kumba dufuriramo abantu nyine bamaze kogosha nk'uko byagenze ariko muri make wabonaga nta kibazo nta bibazo bye nari nzi gusa ndi nabwo namenye ko yari afite umugore bahise bahamagara umugore avuga ngo ntaheruka tutaramenya ko yaguye mu nzu hariya mu kanya yari umugore mbonye bamuzanye azarira yari afite umugore natwite ntabyo nari nzi kwiyahura ntabwo ariwo muti w'ikibazo kuko abantu baba bafite ibibazo byinshi bitandukanye ariko ntabwo umuti wabyo ari ukwiyahura uguhemukiye umuryango wawe nawe asize umwana umugore utwite asize ababyeyi asize abavandimwe urumva nta muti wo kwiyahura nta kibazo kwiyahura ntabwo arije ntabwo ariwo muti ukuntu bimeze we yari afite urufunguzo kubera ko hari ku kazi ke yari afite urufunguzo ikigaragara cyo n'amaso y'umuntu wese yakingwa arinjira ageze imbere arafunga arangije gufunga nyine uko yabipanze ni uko nyine twabibonye hanyuma mwamubonye ryari bo twamubonye hafi nka saa mbiri n'igice gutyo saa tatu z'amanywa bo twaje tuje ku kazi dusanga yikingiye imbere kubera ko n'ejo yari yafunze duca tumukumangira habura ufungura kandi tukumva n'umuntu avuga kubera ko twari tuje ku kazi n'amasaha ari guhita duca urugi guca urugi rero nibwo twabonye ko umuntu yiyahuje umugozi wa supaneti yewe ntabwo nzi amazina ye mu gitondo nabyutse mu gitondo ngiye ku kazi ngera ku dusantire ahantu hari salo do kwafire nsanga hari abantu benshi cyane bari bahashungereye nagendaga kuhahita nyine ndabaza ati habaye ikihe kibazo barambwa ngo hari umuntu wikingiranyemo imbere ngo ariko bafite ikibazo ko yaba yiyahuye cyangwa yaba ari umuntu wifungiranyemo icyo twakoze twabafashije nk'abaturanyi turareba barakingura mu gukingura dusanga harimo umuntu wapfuye yiyahuye yimanitse mu mugozi wenda nifito urajemo indaya twese abantu twari turaba nuko twaketse ikintu nakoze navuze rero kugira ngo mbimenye neza ndabimenya mu gitondo ntira ingufuri nshyiraho inyuma kuko twahamagaye agatelefone ntayifate duhamagaye umugore we umugore we aravuga ngo ntaheruka mu rugo ngo amaze iminsi nimba ari ibiri nimba ari itatu atagera mu rugo twese twahigeze ko ari indaya wenda araranyemo ndataha mu gitondo ndazinduka nzongera ndaza nkuraho ingufuri ndakomanga wapi turajegeza urugi reka da abantu bose bari baraha barajegeza bati dukureho ibati turebemo imbere hirya wenda uyu muntu byaba atari amahoro ndavuga ntabwo twakuraho ibati nyir'inzu ntamubwiye ikibazo ko kimeze cyangwa n'abayobozi mpamagara umukuru w'umudugudu mpamagara w'umutekano ndabibabwira umukuru w'umudugudu arambwira ati njye ntabwo mpari reka nkohereze ushinzwe umutekano ndangije mpamagara nyir'inzu ni uyu musaza utuyemo hano nsanga yagiye gusenga telefone ntiyacamo kubw'amahirwe mbona abana be baraje bose barabahungu batatu w'uyu musaza baje mbabwiye ikibazo uko kimeze nabo baba bafite nomero y'uwo muhungu banamuhamagara bumva ntirigucamo yesi hanyuma nk'uko uriho urabyumva aba baturage ni bimwe mu bintu batangaza ukuntu bamubonaga ukuntu yari afite agafunguzo gutya arangije ajya kuryama arafungura bagira ngo wenda baje bagira ngo wenda nina abajura bari muri iyo saro mbese bagira urujijo rwinshi cyane ndagira ngo ni ibintu umaze kumva muri ayo majwi y'abaturage b'aho ngaho
mu karere ka Kicukiro noneho ubutumwa nuza kuza kugumva cyangwa se kubona rwose ibintu uyu musore yanditse ubona ko yari yaraciye mu gahinda gakomeye cyane bivugwa ko harandi makuru yuko uwo mugore we ngo yari yaramwanduje sida rwose ubona ko ari ibintu byari bikomeye cyane kuba yabyakira akaba yahitamo kwiyahura mu butumwa yagiye gusiga icyo gihe nyine mu ijoro ryo kuwa 17 kuko bamubonye mu gitondo cyo kuwa 18 yiyahuye muri yo nzitira muri yo salo nuko mu butumwa yasize kuri WhatsApp yagize ati ndumva ntazi ubupe ashyiraho ubundi bw'ifoto bugaragaza umugabo ikibuye kinini cyane cyaguyeho ari hejuru urumva yagize gutya ajya kuri WhatsApp yiwe muri iryo joro ryo kuwa 17 agiye kwiyahura urumva yagiye kuryama avuye mu kazi arangije afata ifoto ayishyira kuri WhatsApp status yiwe umugabo yaguyeho ikibuye kinini yarwanye nacyo ebana kirangije kimugwaho kimugwa hejuru hanyuma uwo mugabo yaviriranaga amaraso agerageza kuzamura umugore inzoka yarumye akaboko kuvuga ngo agerageza kuzamura umugore inzoka yarumye akaboko mu gusobanura iby'iyi foto uyu musore yongereyeho ubutumwa buri mu rurimi rw'icyongereza bugira buti umugabo ntabwo yarazi ko munsi hari inzoka umugore ntiyarazi ko hari ikibuye cyaguye ku mugabo umugore aratekereza ati ngiye kugwa kandi sinabasha kurira kubera ko inzoka yanduma ati kuki umugabo atamfasha kuzamuka urumva ubwo butumwa bukomeza bugira buti umugabo aratekereza ati ndi mu bubabare bukomeye ariko ndacyagukurura uko nshoboye kubera iki utongera agatege ngo uzamuke kurushaho urumva nicyo kibe yakizeho umugore yamuzamuye n'inzoka iri kumuruma urumva umugore ntabwo ngo yarazi ko umugore we umugabo we icyo kibe cyamuguyeho ndetse n'uwo mugabo ntiyarazi ko inzoka iri kumuruma urabyumva neza nuko rero ngo bimwe mu bintu yashakaga kumvikanisha ngo nuko udashobora kumenya igitutu umuntu ariho byumvikane ko mu butumwa yagaragaje ngo yari ari ku gitutu gikomeye cyane ngo ngiye undi muntu ntabwo ashobora kumenya ububabare bw'undi muntu afite ati muri ubu buzima haba mu kazi mu muryango mu byumviro no mu nshuti dukwiye kugerageza kumvana urumva uwo mugabo ntabwo yamenye ngo umugore w'inzoka iri kumuruma ndetse n'uwo mugore ntiyamenye ko umugabo we yagwiriye n'ikibuye nyine cyamuguye ikibuye kinini cyane kandi arimo aravirirana humbe nongere nkusubiremo ngo isomo ngiga gutekereza bitandukanye n'iby'abandi nibishoboka ubikore neza kandi uganire neza intekerezo ntoya no kwihangana guke ngo bikerereza umugenzi cyane bimwe mu bintu rwose yagaragaje avuga ati gutya ati umuntu ntabwo yamenya igitutu umuntu ariho dushobora kubona umuntu ari kugenda ariko utazi ububabare ariho abaturage ba Nyarurama ubwo naho uyu musore atuye n'inshuti za turi kumwe nayo bavuga ko hari umukobwa yari yarateye inda bafataga nk'umugore we nubwo batabanaga nk'umugabo n'umugore ngo bishoboke ko uyu musore no kwa sebukwe batari babanye neza andi makuru nakubwiye ko bavuga ko yari yaramwanduje sida akabona nyine ibintu bibaye biramukomereye cyane ahitamo kuba yakwiyahura n'iyo sida nyine yari afite sida n'ibiki abona nta kundi ubuzima bwari kugenda ahitamo kuba yakwiyahura ngayo nguko n'ubwo butumwa Fisto turi kumwe nayo yasize ubwo yajyaga kwiyahura ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 4 2021 aho bagize gutya nyine bamubona ku itariki ya 18 ibintu byarangiye yiyahuje nyine inzitiramibu
ngayo nguko nguko ibintu byari bimeze abaturage wabumvise bimwe mu bintu batangaza ngo kujya kugezagaho iyi nkuru nitwa Shadow Inisha 250 TV ukande subscribe like share comment kugira ngo nitujye dushyira inkuru ugenda uzibona umunsi ku munsi ngewe ndabakunda cyane hanyuma uwiteka akomeza abarinde kandi abahe amagara mazima ukomeze ukurikire inkuru zacu tugufitiye izindi nkuru ukomeza ukurikira kandi zishobora kukubaka ndetse n'ama updates atandukanye tugenda tukugezaho umunsi ku munsi ciao ciao.